ndabaramukije cyane amahoro y'Imana abane namwe kandi uwiteka abishimire umwami Imana abakomeze adukomeze kandi atubere byose muri byose. Muri aka kanya rero tugiye kuganirira hamwe ni ka kanya keza k'amateka y'abahanzi ndetse n'indirimbo zaririmbiwe cyangwa se indirimbo zo guhimbaza Imana. Uyu munsi rero ni umunsi mwiza cyane, uyu ni umunsi ukomeye, tugiye kurebera hamwe ku muhanzi twese dukunda, abantu benshi bakunda, umuhanzi wagize uruhare muri gospel nyarwanda, umuhanzi wakoze ikintu gikomeye mu ivugabutumwa, namwita umugaragu w'Imana, nta wundi ni uwitwa uwiringa Imana Theo cyangwa se uwo benshi bazi ku izina rya Bose Babireba. Uyu mugabo rero niwe tugiye kuvugaho, ntabwo mvuga ibijyanye n'ubutunzi bwe, ntabwo mvuga ibijyanye n'umufasha we, ntabwo mvuga ibijyanye n'abana be, ntabwo mvuga ibijyanye n'ubuzima bwe, ntabwo ndibuze kuvuga background y'ubuzima bwe, ahubwo uyu munsi wa none icyo ngiye kuvuga kuri uyu mugabo nicyo yafashije urubyiruko, nicyo yafashije ababyeyi, nicyo yafashije abantu benshi batandukanye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze mu bihugu by'abaturanyi, mu Burundi, mu Bugande ndetse n'ahandi hantu hatandukanye. Uyu mugabo rero yakoze ikintu gikomeye cyane, ariko ijambo ry'Uwiteka riratubwira ngo uwirata wese yirate Yesu Kristo, kandi uvuga ibigwi bye avuge ibijyanye n'ubutwari bw'umwami wacu Yesu Kristo. Uyu mugabo rero bose babireba cyangwa se uyu mugabo Theo wiringiye Imana yakoze umuziki mu bijyanye no kuririmbira Imana, mu bijyanye no gukora indirimbo zo guhimbaza Imana, zabaye indirimbo zagiye zikundwa ahantu henshi hagiye hatandukanye, zabaye indirimbo zagiye zikundwa hirya no hino, ni indirimbo zagiye zicurangwa ahantu henshi, zagiye zicurangwa mu tubari, indirimbo zagiye zicurangwa mu tubyiniro, ziracurangwa kandi ahantu hose izo ndirimbo bazicuranze baranezerewe, barishimye, bivuze ngo yatanze umunezero, atanga n'ibyishimo. Uretse kuba yaratanze umunezero n'ibyishimo, uyu mugabo bose babireba Theo yanatanze n'umuburo, yanatanze n'impanuro, agenda abwiriza abantu mu ndirimbo, akora umurimo. Rero ni ukuvuga ngo tugiye kureba zimwe mu ndirimbo ziwe zagiye zikora ku mitima y'abantu benshi. Indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye ndazivuga mu ncamake. Hari indirimbo ivuga ngo urumiwe, ubuze uko ugira, urihebye, ibibazo birahari, ngo hora humura, ngo yarakurinze, ngo kandi ntabwo izaguhana habe na hato, ngo cisha umutima wawe bugufi utuze kandi wihangane, ngo dore ngo iyo ngiyo yakuremye, ngo iyo ngiyo yakurinze, ngo ibasha kugaburira iki inyoni, ngo kandi ibasha no kugenza gute, no kwambika iki uburabyo, ngo uburabyo burambaye, inyoni zirabyibushye, ngo mbese iyo yambika uburabyo ikagaburira n'inyoni, ngo we ngo ntabwo izagenza gute, we ntabwo izakwambika, we ntabwo izakugaburira, ngo yarakurinze, hora ntuzagire icyo utinya, ngo yagukuye mu bibazo ndetse no mu bigeragezo, ngo hora ntuzagire icyo ugenza gute utinya. Yaririmbye indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye, hari indirimbo ivuga ngo hari igihe uba mu bigeragezo cyangwa se hari igihe uba mu kigeragezo gikomeye, abantu bakakureba bakubona uri mu bibazo, bakubona uri mu bigeragezo, bakakuryanira inzara, bakavuga ngo mbese urava he urajya he, ngo ariko Imana yagutabara, ngo za ngorane utahamagaye zagira iherezo, ngo ukumva bose bari kuza bakubwira ngo natwe twagenje gute, ngo twaragusengeye cyane, ngo burya ngo Imana ikizuruga, ngo hari igihe ayo warize wagenza gute wayahora, ngo urumiwe, urihebye, izo zari indirimbo yagendaga aririmba, zari indirimbo yagendaga atera. Ariko indirimbo ikomeye ni indirimbo ivuga ngo Morodokayi. Uyu ngo Morodokayi yari yamanikiwe igiti, ngo kandi iki giti Morodokayi yari yamanikiwe ngo cyari igiti cyo kubambwaho,
Morodokayi bari bamuteguriye igiti cyo kumwiciraho ngo ariko Imana irategeka ngo bamutambagiza aho bari kumumanikira ngo bamutambagiza aho bari kumusebereza ngo ariko ngo ikiza ngo wamutambagije ngo niwe wari kugenza gute niwe wari kumubamba. Isinzi nimba muri kubyumva neza ngo Morodokayi yari yamanikiwe igiti cyo kubambwaho ariko ngo Imana yo yari yamuteguriye iki ifarashi yo kugenza gute ngo iyo kumuhekaho ngo irategeka bamutambagiza aho bari kugenza gute bari kumusebereza ngo ariko ngo ikiza ngo nuko wamutambagije ngo ariwe wari kugenza gute wari kumumanika. Cuti bavandimwe bene data, ntabwo dukwiye guterwa ubwoba n'ibyo tugenza gute n'ibyo tubona. Yararirimbye aravuga ngo ntabwo dukwiye guterwa ubwoba n'ibihinda n'iki naka nk'ibihinda nka kagoma ngo iyatwambukije inyanja itukura ngo ntabwo izabura kutwambutsa nyabarongo y'iki y'ibiziba ngo ikigeragezo si karande ngo kandi si n'umurage ngo kuba uri mu bibazo ntabwo ngo ari umugabane wagabanye ngo ibyago bigenze gute ngo ibyago bikokame ngo burya ngo Imana ikiza uruga ngo ayo warize ngo wagenza gute ngo ayo warize wayahozwa ngo kuko iyo uri mu bibazo abantu ntibagenza gute ngo ntibakuvugisha ngo nta n'umuntu n'uyu n'umwe uba wagenza gute ngo wagucira akari ubutega ngo baraterana bakavuga kuri ikibazo ngo ariko Imana yagukiza yagucira kanzu yagutabara ngo batirate twagenje gute. Twaragusengeye cyane. Uyu Theo Bosebabireba yakoze umurimo ukomeye cyane muri gospel, yakoze amateka. Icyo namusabira, icyo nakwisabira, icyo nabasabira twese hamwe mwivugabutumwa, umwami ajye aturinda kandi ajye adukomeza bino bintu tubishikamemo tubinambemo. Hari indirimbo ivuga ngo nambira ukuri birakwiriye ngo bona nuterwa n'imagarara ngo uzagarukirwa na rutare. Rero bavandimwe nshuti bene data, iyambika uburabyo ikagaburira inyoni nawe yakwambika nawe yakugaburira. Uko byaba bimeze kose ntukajye ugira ubwoba, uko ibigeragezo byaba bimeze kose ntukajye utinya, kuko iyi Mana yabaye hariya kirya gihe igakiza Morodokayi wari wamanikiwe igiti cyo kubambwaho, aho kukibambwaho Imana ikamutegurira ifarashi bakayimuhekaho. Uyu munsi wa none nawe yagucira kanzu, uyu munsi wa none nawe yakugirira neza uyizeye. Ikindi nakubwira, Abisiraheli bageze ku nyanja itukura, imbere hari inyanja kandi yari inyanja ikomeye cyane, kuyambuka ntabwo byashobokaga. Ngo bageze imbere y'inyanja ngo baratakamba, ariko ngo Uwiteka akorera muri Mose inyanja igenza gute, icikamo kabiri habonekamo ahumutse, nuko ngo bagenza gute barambuka. Iyambukije Abisiraheli kirya gihe ya nyanja y'ibibazo, ya nyanja y'ibigeragezo, ya nyanja y'urupfu, ya nyanja y'ingorane, uyu munsi wa none nawe yakwambutsa inyanja yawe. Ushobora kuba ufite inyanja y'ibibazo, ushobora kuba ufite inyanja y'ubupfakazi, ushobora kuba ufite inyanja y'ubupfubyi, ushobora kuba ufite inyanja yo kubura akazi, ushobora kuba ufite inyanja yo kuba wihebye udafite inshuti, ushobora kuba ufite inyanja yo kuba wowe ubwawe uri incike uri nyakamwe, ushobora kuba ufite inyanja yo kuba wowe umunsi wa none udafite akazi, ariko humura. Iyambukije Abisiraheli ya nyanja, nawe uyu munsi yakwambutsa inyanja yawe. Icyo usabwa ni ukwizera. Ijambo ry'Uwiteka riravuga ngo dore ndababwiza ukuri yuko icyo muzasaba mwizeye mu izina rya Yesu Kristo muzagenza gute, muzagihabwa. Nimukomere. Morodokayi yari yamanikiwe igiti, ariko Imana yari yamuteguriye iki? Ifarashi. Ibibazo bijya biba ibisubizo muri Yesu Kristo. Imana idufitiye imigambi myinshi kandi myiza kuri twebwe ngo nta kintu kibi Imana iduteganyiriza, ngo ibitugeraho byose ngo ntibizaturemera amashimwe ngo ejo hazaza. Abisiraheli bambutswe irya nyanja, inyuma yabo hari imisozi, imbere hari inyanja ikomeye. Wigira ubwoba bw'ibibazo byawe,
wigira ubwoba bw'ibigeragezo byawe. Muri Zaburi igice cyawo cya 27, ngo mba nararabye ngiyo nizera yuko Uwiteka azangirira neza nkabibonera mu maso y'abana b'abantu. Ujye wiringira Imana muri byose, ujye wiringira Imana uko byabimeze kose. Wiringira Imana yakoze umurimo ukomeye cyane. Indirimbo ziwe zirimo kwigisha abantu no kubahumuriza no kubereka yuko nta migambi ibaho ku buzima bw'umuntu irenga Imana. Ibintu byose biri mu maboko y'Uwiteka. Imigambi yacu, ibitekerezo byacu, ibyo twifuza byacu, imiryango yacu, ibibazo byacu, situations zacu, ibyo byose biri mu maboko yandi y'Uwiteka. Yakijije ngo urubwa Ana, ngo mukeba we yajyaga mukina ku mubyimba ngo akamuseka, ngo ariko Ana ngo yari iki? Yari ingumba. Ariko ngo uyu Penina ngo akajya museka. Ahangaha yaravugaga ngo maze igihe mbwira abantu ko Imana ikiza iki urubwa, ngo maze igihe mbwira abantu ko Imana ikuraho iki igisuzuguriro, maze igihe mbivuga ngo yarukijije Ana mu maso y'iki? Yamukeba we ngo yajyaga amukina ku mubyimba akagenza gute? Ngo akageza akamuseka. Ngo maze igihe mbwira abantu ko Imana ikiza urubwa, maze igihe mbabwira yuko ikuraho igisuzuguriro, maze igihe mbivuga yuko Imana iruhura abarushye, ngo iruhura abarushye bakaruhuka, kandi ngo bakaba muki? Mu mahoro, bakaba mu munezero. Ngo yarirahiye, yarirahiye ngo iyo Mana ngo icyubahiro cyayo n'izina ryayo ntabizemera ko bigenza gute bitukwa, ngo kandi icyubahiro cyayo nizagenza gute ntizagiha undi. Bavandimwe nshuti bene Data, yarirahiye ntabwo izemera ku izina ryayo ritukwa kubera ubukene bwawe, ntabwo izemera ku izina ryayo ritukwa kubera ko abana be babuze ishuri, ntabwo izemera ku izina ryayo ritukwa kubera yuko wabuze renti, ntabwo izemera ku izina ryayo ritukwa kubera ko wabuze akazi. Yarirahiye kandi icyubahiro cyayo ntabwo izagenza gute, ntabwo izagiha undi. Imana ikizuruga, ayo warize wayahozwa. Ariko muvandimwe, ntugakorere mu bintu by'ibitangaza, ntugakorere mu bintu byo kuvuga ngo Imana izabikora gutya na gutya. Stand up, uhaguruka, usenge, ukore n'akazi. Ujye muri checi, usenge, wiragize Imana, uyereke imigambi yawe, ujye mu cyumba cyawe, ufate akanya, wiherere, usenge, nurangiza ufungure n'amaboko yawe. Ujye ku murimo ukore, kuko ijambo ry'Uwiteka rizajya rihira, ritwereka ko rihira imirimo y'iki y'amaboko yacu. Dukore kuko Imana yaremye umuntu, imaze kumurema imushyira mu isi, imaze kumushyira mu isi iramubwira iti ngaho genda ukore. Iramubwira iti mu minsi itandatu ujye ukora, muri iyo minsi yose ubari gukoramo imirimo yawe yose, ariko uwa karindwi n'umunsi w'Uwiteka wawe, n'umunsi w'Uwiteka Imana yawe, ntukagire ikintu ukoraho wowe ubwawe, abawe, ndetse n'ibindi bintu byawe byose. Ujye ugenza ute? Uruhuka. Rero kuri uyu mugabo twagarukira ahangaha, yakoze byinshi, yavuze byinshi, na n'ubu aracyaririmba. Twamwifuriza gukomera kandi agakomerera mu Mwami, kuko Imana ni nyembabazi, ni nyarukundo, nta kintu kijya kinanira Imana. Yavuze ko ngo imitima ya benshi yihebye, imitima ya benshi ibabaye, imitima ya benshi iguye agacuho, iguye ishavu, irushye, iremerewe. Ariko avuga yuko ngo Yesu Kristo niwe murengezi, kandi ngo umwisunze, umwikoreje imitwaro ye, umwikoreje amaganya ye, ngo ntabwo azigera akorwa n'iki n'isoni. Icyo nabifuriza rero, nanjye nifuriza muri uyu mwanya, nuko mwakwikoreza imitwaro yanyu Yesu Kristo, nuko mwakwikoreza amaganya yanyu Yesu Kristo, nuko mwamwereka ibibarushya byose, nuko mwamwereka ibibagora byose. Ntabwo azemera ku izina rye ritukwa kubera ibibazo byanyu, ntabwo azemera ku izina rye ritukwa kubera imiryango yanyu, nta nubwo azemera yuko icyubahiro cyiwe gihabwa undi. Mbijeje impano zose zishoboka zituruka ku Mwami wacu Yesu Kristo,
binyuze mu gusenga. Ujye ufata akanya usenge, wiherere, usuke amaganya y'umutima wawe imbere y'Imana, uyibwire byose ku murongo, bikuvuna, bikugoye, iri hafi kandi yiteguye kukurwanirira, izagukemurira ibibazo byose. Gira kwizera. Muba amahoro, murakoze. Aha ni kuri Gubwaneza mu mutima, mbibutsa yuko Gubwaneza mu mutima ni YouTube channel y'ivugabutumwa, aho dufite insanganyamatsiko igira iti twese hamwe mu murimo wivugabutumwa, dutebutse kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Ni insanganyamatsiko twakuye ku ijambo ry'icyongereza ryitwa TMI cyangwa se Total Member Involvement, means that birakureba, birandeba, twese hamwe dukwiye gukora uyu murimo w'umwami wacu Yesu Kristo. Murakoze, muba amahoro, murakarama.